imbata y'ubusambanyi n'ibiyobyabwenge, kunanirana kw'abana, kwiheba no kwiyanga, ukuri kuri kamere ndetse n'imico karemano y'abantu. Ubuse hakorwa iki kugira ngo abantu babashe kubana neza? Ikindi se abantu bafite ubushobozi bwo gukora ibikoresho byuzuyemo ubuhanga buhanitse nk'indege, ibyogajuru, mudasobwa n'ibindi nk'ibyo, ubu bananiwe gutekereza icyakorwa kugira ngo ku isi haboneke amahoro. Ngaho kuba nyamwigendaho, kutizerana, gucana inyuma kw'abashakanye, guhorana ubwoba n'igishyika, umutekano utaramba, ubushyamirane n'imvururu z'urudaca, gucikamo ibice by'imiryango, kwirengagizanya ku bahuje isano y'amaraso, inarijye, kwihugiraho gusa n'ibindi nk'ibyo utarondowe. None se mu by'ukuri ubu ikiremwamuntu gikeneye iki? Tubirekere mu bubiko bw'amayobera se cyangwa hari icyakorwa? Ni mu kiganiro ubumenyamuntu. Ahantu hose wasanga umuntu, uwo yaba ari we wese, icyo yaba akora n'uko yaba amerewe uko ariko kose, nta n'umwe wakubwira ko atarahura n'ibibazo byo kubeshywa. Kimwe n'uko nta n'umwe muri twe utajya ubeshya bitewe n'impamvu runaka zaba zumvikana cyangwa zitumvikana, dore ko n'umuntu burya agira ukuri kwe yihariye wenyine, rimwe na rimwe abandi bantu n'umubyeyi we baba batabasha kumva. Hari umugani w'igifaransa ugira uti le cœur a le raison que le raison ne comprend pas. Bisobanuye ngo umutima w'umuntu ugira impamvu ndetse n'impamvu nyirizina itabasha kumva. Ikinyoma kigira imbaraga buri gihe iyo umuntu yemeye kubeshywa. Bivugwa ko buri muntu abeshya nibuze inshuro kuva ku 10 kugeza kuri 200 ku munsi. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bahuye bose bava mu bihugu bitandukanye cyangwa bataziranye babeshyanya nibuze inshuro 3 mu minota 10 baba barimo kuganira. Abantu babeshya abanyamahanga cyane kurusha abantu bakorana mu kazi. Abantu bakunda kuvuga barabeshya kurusha abantu bakunda kuba bacecetse. Kimwe nuko abantu bazi gusobanura ibintu cyane baba ari abahanga no mu kubeshya. Abagabo babeshya barimo kwitaka cyane, ariko abagore bakunze kubeshya barimo kurengera abandi bantu. Ku bantu bashakanye ariko bafite ubwenge bushiriritse, bamwe bita ba average people, babeshyanya inshuro imwe nibuze mu nshuro 10 baba bahuye bakaganira. Iyo noneho bakira abafiance byikuba 3. Bivuze ngo mu nshuro 10 bahuye n'umufiance we bakaganira, babeshyanyamo nibuze inshuro 3. Kubeshya bimaze igihe kinini nk'icyo guhumeka k'umuntu bimaze. Ibinyejana n'ibinyejana byarahise, ariko nyine kubeshya biracyariho. Umuntu akibaho no kubeshya byahise bibaho. Mujya mubona umwana ashuka nyina ngo agize ikibazo akarira kugira ngo nyina azamuterure mu gihe abona yahugiye mu kuganiriza abashyitsi. Ikintu cyakomba cyangwa umuntu akomanze akabacecetsaho gato ngo arebe, nyuma akabakomeje kurira. Ku mwaka umwe gusa umwana abazi kwiyumanganya mu gihe arimo kurira. Ku myaka 2 abazi kubeshya akoresheje amagambo. Abana noneho bafite imyaka 5 baba bazi kubeshya ndetse bakanagira uburyarya. Abana bafite imyaka 9 bo baba bamaze kumenya uko wakwitwara mu gihe wakoze amakosa kugira ngo ubashe gusibanganya ibimenyetso. Noneho mu gihe umwana atangiye amashuri yisumbuye ya secondaire, abeshya nyina nibuze inshuro imwe mu nshuro 5 baganira. Iyo umaze kwinjira mu isi y'akazi utangira guhura n'uruhurirane rw'ibintu bigusaba kubeshya, yaba inshuti zawe zo ku mbuga nkoranyambaga, mu kazi, abakina n'ubwenge n'amarangamutima yawe, guhura urwana n'abahungu, abakobwa, abagore n'abagabo bazi gukina ikarita y'urukundo rugezweho rwo mu ndirimbo no muri za film, kugeza ubwo ubona isi isigaye itwikiriwe n'ibicu by'ibinyoma gusa. Biroroshye ko wanavuga ko umuntu agenda akura mu bwenge, ari nako agenda akura mu kumenya amayeri yo kubeshya byisumbuye. Fode Sanko, imwe mu ndwanyi zo muri Afurika zamenyekanye cyane mu mpera z'ikinyejana cya 20, ikomoka mu gihugu cya Sierra Leone, yabayeho hagati y'umwaka w'1937 kugeza mu mwaka wa 2003. Niwe washinze umutwe w'inyeshyamba za Revolutionary United Front. Atangiza intambara yari igamije ahanini kwigarurira ibirombe bya diyama byo mu gihugu cya Sierra Leone. Abakuru mu miryango mpuzamahanga bamufataga nk'umusazi ku buryo batibazaga ukuntu abasha kuyobora imitima y'abasore ibihumbi n'ibihumbi bakemera kumukurikira. Nta yindi ntwaro yakoresheje atari ururimi. Yari azi kubeshya birenze urugero. Yajyaga abwira abarwanyi be ko ashobora kwihindura nk'umuyaga byihuse mu gihe abona ko abanzi be bagiye kumufata bugwate. Akababwira ko adashobora no gupfa. Yatangiye abizi ko abeshya, ariko umutima nama we urabyemera n'abarwanyi be babifata nk'ukuri, cyane ko no mu gihugu cy'iwabo wemera imbaraga z'imyuka bihambaye. Hari abahanga b'inkwakuzi bahora bashakashaka bataruhuka iyo batarabona icyo bashaka. Mu nkubiri yo kwiga ihindagurika ry'ibitekerezo bya muntu, twahisemo kuza kureba icyo bagezeho mu kuba umuntu yamenya umubwiza ukuri cyangwa umubeshya. Mu cyegeranyo cy'uyu munsi turaza kwifashisha amwe mu makuru twakuye mu gitabo cyanditswe na Pamela May, wamenyekanye cyane bitewe n'ubumenyi bucukumbuye yakusanyirije mu gitabo yanditse ashaka gufasha abantu uko babasha kumenya umuntu urimo kubeshya. Iki gitabo yacyise Lie Spotting. Pamela May ni umwanditsi, umuhanga mu iperereza no kurwanya fraud, akaba na rwiyemezamirimo. Yabaye icyamamare cyane mu buhanga bwihariye azwiho bwo kumenya ababeshyi.
akunze kwifashishwa cyane mu guhugura abakoresha n'abayobozi uko babasha kumenya neza abakozi b'inyangamugayo cyangwa n'abandi bantu bose baba bakeneye gusomamo ukuri. Tunifashisha ikiganiro mbwirwaruhame yatanze imbere y'imbaga y'abantu bari bateraniye muri TED. TED ni ikigo mpuzamahanga gishinzwe gukwirakwiza ibiganiro mbwirwaruhame byigisha abantu kuri siyanse binyuze kuri murandasi cyangwa internet. Mu biganiro byose babashije gukwirakwiza, icyo uyu muhanga mu mitekerereze ya muntu Pamela May niwe wenyine kugeza magingo aya wabashije guca agahigo. Mu kiganiro yatanze cyitwa How to Spot a Liar, bivuze ngo ni gute wamenya umubeshyi, kimaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni 16. Iyi niyo mpamvu nyamukuru yatumye iki kiganiro cye nkifashisha mu gutegura iki cyegeranyo. Nanifashishije kandi imbwirwaruhame z'umwe mu bahoze bakora Central Intelligence Agency cyangwa CIA, ikigo cy'ubutasi cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Susan Lindauer. Hari umuntu ubeshya atazi ibyo arimo kuvuga. Uyu nguyu nta kibazo agirana n'umutimanama we, usanga avuga anisanzuye kuko ubwenge bw'abo bumubwira ko ibyo arimo kuvuga ari byo, akaba ari nayo mpamvu ushobora kumwitiranya n'urimo kuvugisha ukuri. Hari ibinyoma abantu benshi bahuriraho bakabivuga babifata nk'ukuri, nk'uko wavuga ngo mu isanzure habaho ibindi biremwa bimeze nk'abantu n'ibindi bintu nk'ibyo. Iyo wowe urimo kubivuga ntabwo umutimanama ukunyomoza, kuko nawo uba ubifata nk'ukuri kuko ntabyo ubuzi. Uhura n'umuntu akakubaza ati umerewe ute, ukamusubiza uti meze neza, kandi ufite ikibazo n'umubabaro mwinshi. Ni ukubeshya gusa, si ngombwa kubwira umuntu uwo ari we wese ibibazo byawe. Ibi ni ukubeshya twakwita ibihuriweho n'abantu bose n'umutimanama wa muntu usa naho ufata nk'ukuri, kuko bitanatera ubwonko bwawe gukubita hirya no hino mu gihe uri gushakisha igisubizo. Ariko uramutse wishe cyangwa wakoze andi makosa aremereye, bikubuza gutuza muri wowe, hanyuma bakubaza ugashaka kugira ngo uze kunyuranya n'ibyo ubwonko bwawe busanzwe buzi. Aha niho umubiri wawe utangira kubusanya n'ibyo urimo kuvuga. Umuntu urimo kubeshya, ubwonko bwe bukoresha umubiri we ibintu bisa nkaho birimo kumurega ariko atabizi. Amaso ye, amaboko n'amaguru byose bikora ibimenyetso byihariye iyo umuntu arimo kubeshya. Tutari twagera ku bimenyetso byihariye bigaragaza umuntu urimo kubeshya, reka dufate urugero rugufi. Uramutse ubumbye amaboko yawe bisanzwe, uba wumva utabangamiwe, uba uyafatanije uko ubwonko bwawe bubishaka. Ariko iyo bitandukanyije, akaboko kari hejuru kagashyira hasi, noneho akari hasi ukagashyira hejuru, uhita wumva usa n'ubangamiwe. Ibi ngibi bituruka ku gice cy'ubwonko bita subconscious. Subconscious yawe uba warayimenyereje ko mu maboko yawe abiri hari akaboko kamwe kaba kagomba kujya hejuru y'akandi byanze bikunze. Noneho iyo ushatse gushyira hejuru akaboko kanyuranyije n'ako subconscious yawe yamenyereye, niho hahandi uhita utangira kugaragaza ibimenyetso byo kubangamirwa, kuko ibyo subconscious yawe ikuyobora gukora nibyo bituma wumva uguwe neza. Ibi babyita cognitive dissonance. Bisobanuye ko ubwonko bw'umuntu butajya bushobora guhuza ibitekerezo bibiri bitandukanye hatabayeho kunyuranya hagati yabyo. Mu buryo rero bwo guhererekanya amakuru urimo kuvuga humvikanamo ibintu bitatu: igisobanuro cy'ijambo urimo kuvuga, amarangamutima yumvikana mu ijwi ryawe urimo kuvuga, kuko umuntu ubabaye, uwishimye, uwikanze, urimo kwigaya, urimo guhendahenda n'ibindi nk'ibyo, bose amajwi yabo avuga bitandukanye. Icya gatatu ni ibimenyetso umubiri wawe ukora iyo urimo kuvuga, ari byo bita body language mu rurimi rw'icyongereza. Ibi bimenyetso by'umubiri rero umuntu akora arimo kuvuga, nabyo bitanga ubutumwa rimwe na rimwe bujyanye n'amagambo umuntu arimo kuvuga, ubundi bikaza bibusanyije nayo mu gihe urimo kubeshya ubwonko ushaka kubusanya n'ibyo busanzwe buzi. Ibi bimenyetso ubwonko bukoresha umubiri w'umuntu watabizi, abahanga babifata nk'amagambo avugwa n'ubwonko, kuko ariho bubasha gucisha amakuru bwivugira mu gihe wanze kuvuga ibyo busanzwe bukubikiye. Biroroshye kubyumva. Urugero, ugiye nko gusura umuntu kwanga, araseka ariko ukabona ibitsike byo ku maso ye byahombanye no mu gahanga ke hakagaragara gukanyarara. Nubwo yakwiyumanganya, amara amasegonda make agacikwa bikongera. Niba abantu bose iyo barakaye mu maso habo hamera kimwe, ni nayo mpamvu umuntu urimo kubeshya nawe agira ibimenyetso byihariye. Siyanse yemeza ko hari uburyo umuntu avuga ukabasha kumenya ko arimo kukubeshya cyangwa arimo kuvugisha ukuri. Iyo urimo kubaza umuntu ushaka kumenya niba atarimo kukubeshya, ibimenyetso bigaragaza ko arimo kuvugisha ukuri urabyirengagiza ukareba ibyo kubeshya, kuko ari bwo bikorohera kumutahura. Umuntu urimo kubeshya akunze guhindagura umutwe vuba vuba, agatangira guhumeka insigane, intugu ze zizamuka ubundi zimanuka, bigatuma ijwi rye naryo rimanuka cyane ugereranyije n'aho asanzwe avugira. Iyo ahagaze aguma ahantu hamwe, ukabona ameze nk'igiti nta kunyeganyega, ubundi ukabona nk'ikirenge cye cyerekeje hirya. Igice cy'ubwenge cye cya kure kiba kimusunikira guhunga ariko atabizi neza. Iyo nk'umuntu arimo kubeshya asubiramo interuro cyangwa amagambo inshuro nyinshi. Gusubiramo ijambo cyangwa interuro ni uko aba yabuze icyo akubwira, noneho mu gihe arimo gusubiramo ibyo bintu bikamufasha gutekereza ikindi kintu ari buze kukubeshya. Umuntu urimo kubeshya hari igihe ujya kubona ukabona arimo gusa nk'upfuka umunwa. Iki ni ikimenyetso kikwereka ko gusubiza biba birimo kumugora.
ubundi ujya kubona ukabona arimo kwikora ku itama, ku zuru, ku bitsike by'amaso, ku gatuza cyangwa ku nda, agakora mu mutwe we, ukabona arasa nk'uri kongera kwambara umwenda we kandi asanzwe wambaye, bikakwereka ko arimo gukora ibintu atatekerejeho. Umuntu urimo kubeshya umubaza akantu gato akagusubiza ibintu byinshi, ubundi ku bandi bagorwa no kuvuga ukabona amaze umwanya munini yabuze ikintu agusubiza, ahubwo ukabona arimo kukwitegereza mu maso akanahumbaguza cyane. Hari igihe ujya kubona ukabona yabuze ibyicaro arimo kwihindukiza buri kanya. Ibi biba byerekana ko adatekanye mu mutwe. Ikindi ku bantu barimo kubeshya, hari nk'igihe ujya kubona ukabona afashe nka telefone, isakoshi, icupa cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose akagishyira hagati yanyu. Ibi ngibi aba ari nko gushyira umupaka hagati y'ibiganiro muri kugirana. Muri uku kurwana n'umutima ashaka ibyo gusubiza, hari igihe iminwa ye yuma ukajya ubona arimo kwibobeza ururimi buri kanya. Iyo urebye neza mu mboni z'amaso y'umuntu urimo kubeshya, nazo zigira ubutumwa zitanga butandukanye bitewe n'icyerekezo umuntu ari kuzirebeshamo. Iyo umuntu arimo gushushanya ikintu mu bitekerezo bye ariko atigeze abona, imboni ze zireba mu ruhande rw'iburyo bwe ariko zisa n'iziberamiye hejuru. Ubwiye nk'umufasha wawe utitekereza inzu tuzubaka design tuzahereza ibaraza ryayo, kugira ngo abashe kubona neza iyo nzu bisaba ko yerekeza imboni ze z'amaso mu ruhande rw'iburyo bwe, ariko asa n'ureba mu murongo uberamiye hejuru kugira ngo abashe kubona ishusho y'iyo nzu neza. Iyo arimo guhimba ibintu atigeze abona wenda akakubeshya ati wa mugabo yari ari kumwe n'abandi bane, wamubaza uti bari bambaye gute? Iyo agiye guhimba ayo mashusho nabwo abigenza gutyo. Iyo arebye mu gice cy'iburyo bwe ariko imboni y'ijisho ryireba nko mu murongo utambitse, mu bitekerezo by'aba arimo guhimba ibintu bijyanye n'amajwi, yiyumvisha uko ijwi runaka ryaba rimeze, ijambo, indirimbo, urusaku n'ibindi nk'ibyo. Noneho iyo arimo kureba uburyo bwe, imboni y'ijisho ryirimo kureba hasi, aba arimo guhimba ibintu bijyanye n'ibyiyumvo umuntu agira biturutse ku mubiri. Urugero ni nka kwa kundi ushobora kwiyumvisha ukuntu byaba bimeze ukandagiye igishirira, nk'umuntu ukunda arimo kugukorera massage n'ibindi bimeze gutyo. Noneho rero ku muntu urimo kwibuka ibintu byabayeho atari ibyo arimo gushushanya mu bitekerezo by'uwo mwanya, wareba ibumoso bwe, imboni z'amaso ye zikareba muri bwa buryo butatu twavuze butandukanye, ariko noneho yibuka ibintu byabayeho atari ibyo arimo guhimbira aho ngaho mu bitekerezo by'ako kanya. Umuntu ubeshya nk'iyo arimo kuvugisha ukuri arabitsindagira cyane, nubwo byaba atari ibintu bikomeye bitanasaba kuvugisha ukuri cyane, agambiriye kukubikamo icyizere kugira ngo nakenera kukubeshya bizakugore kumutahura, kuko azaba yaramaze kukubeshya ko avugisha ukuri. Hari nk'igihe abantu baba barimo gukora iperereza, noneho umwe mu bakekwaho icyaha bamubaza icyo akora akavuga izina ry'akazi ke gusa, undi nawe bamubaza akavuga izina ry'akazi ke, igihe yatangiriye, icyo akora, n'uburyo ari umukozi w'intagereranywa ashaka kumvikanisha uburemere bw'inshingano ze kugira ngo bamufate nk'umuntu w'ingenzi bize gutuma batamubaza byinshi. Ikintu cy'ingenzi ku muntu urimo kuvugisha ukuri ni igisubizo kiziye igihe. Niba bisaba guhakana ko nta kintu yakoze agahakana yihuse, kandi niba ari byo kwemera nabyo akabyemera. Hari ibindi bita exclusionary clarifiers, ni ibisubizo byo kubeshya nyirabyo aguha ashaka ko umusaba ibisobanuro birebire. Ushobora kubaza umuntu ucuruza imyenda uti ko nzi ko ujya umenya imyenda igezweho, ukurikije uko nambaye uyu munsi urabona bijyanye? Ukumva aragusubije ati hari ukuntu mbona atari sawa neza, cyangwa ati hari akantu mbona gasa n'akaburaho ukuntu. Uyu muntu aba ashaka kugira ngo umubaze ibisobanuro byinshi bize kurangira kwerekeje mu iduka rye. Hari ibindi bita attacking the questioners, ni ugukanga umuntu urimo kukubaza. Reka tuvuge habaye ubujura muri kampani yawe, noneho ushaka kugenda ubaza buri mukozi wawe ngo umenye uwibye n'abo bafatanyije. Ati ntabwo ari wowe wabafashe cya gikoresho? Ukumva aragusubije ati ariko kuki buri gihe mukunze kunkekera ibintu nk'ibi? Ni ukubera ahantu nturuka, kubera uko nambara, buri gihe ibintu byose muba mushaka kubingerekaho. Bamwe mu banyapolitiki nabo bajya bakoresha iyi tekinike. Nk'iyo ahuye n'umunyamakuru akamubaza ibibazo bishobora kuza gutuma yinyuramo cyangwa akabusanya, akaba yakanga uwo munyamakuru kugira ngo adakomeza kumubaza byinshi cyangwa akarakara. Ari nko kumubwira ngo bigendemo gahoro, demonstrating inappropriate level of concern. Ubu buryo abantu babukoresha iyo ubajije ikibazo cy'ingenzi kandi kirora umuntu, noneho ukajya ukumva aragusubije ngo ariko nawe ibyo bireke rwose byararangiye. Wowe wumva umubajije ikibazo cy'ingenzi kandi gihangayikishije kinamurora, we akagusubiza yabyoroheje kandi ku buryo wumva atari ibintu wari ukwiye no kubumubaza. Susan Smith ni umugore wakoze amarorerwa yatumye abantu bo ku migabane y'isi bibaza byinshi. Ubwo yicaga abana be babiri b'abahungu aribo Michelle Daniel Smith wari ufite imyaka 2 igihe nyina yamwivuganaga, na mwene nyina Alexander Taylor Smith wari ufite umwaka umwe, asunitse imodoka barimo mu mazi bararohama, ubuzima bwabo burangira gutyo. Uyu mugore yabanje guhakana avuga ko ari umugabo w'umwirabura uba muri Amerika washimuse imodoka ye n'abana be barimo, wakamutegeka gusohoka.
Nyuma y'iperereza ryimbitse Susan Smith bamukoresheje ibizamini byo kumuhata ibibazo biza kurangira babonye ko abeshya. Abavuramitekerereze baje kumwigaho basanga yari afite uburwayi bwo mu mutwe. Mu gihe iperereza ryari rikomeje bamubaza ku byabaye, yagize ati nkunda abana banjye, sinakabaye nakoze ibintu nka biriya, nta kintu na kimwe rwose nakoze cyo gukomeretsa abana banjye. Kuvuga ngo sinakabaye nakoze ibintu nka biriya bitandukanye no kuvuga ngo sinakoze ibintu ibi n'ibi. Aha birumvikana ko yari arimo gusa nk'uwicuza ko atakabaye yisha abana be. Kureba ibimenyetso by'umubiri gusa ntibiba bihagije, kumva n'amagambo umuntu avuga nabyo ni ngombwa kuko bifasha kumenya neza ukuri. Iperereza nk'iri riba risaba ko umuntu yitonda cyane kuko biba byoroshye ko wakwibeshya ku wakoze icyaha kubera ko ari gake wakwemera ko umuntu yakwihekura. Ushobora kubaza umuntu utese urankunda, akagusubiza ngo ndagukunda cyane ariko arimo kuzunguza umutwe. Amagambo yabyemeza ariko ukabona umutwe urimo kubihakana. Niba umuntu umubajije ibintu ukabona birimo kumugora, ntabwo wahita ubishingiraho ko yakubeshye, kuko hari igihe amera gutyo bitewe n'uko yaramutse n'uko kuntu murimo kumubaza ubwabyo bimuteye ubwoba. Ikindi biragoye ko wapfa kumenya urugero buri muntu agaragarizaho kubangamirwa kwe. Icyo ukwiye kwitaho ni impamvu y'igihe akoresha arimo kugusubiza, amagambo akoresha, ukanareba ukuntu yitwara mu gusubiza, aribyo bita deceptive behaviors. Tugiye kureba urugero rw'umudamu w'umukontabure wakoze inyandiko mpimbano zigaragaza inyemezabwishyu afatanyije n'umuyobozi w'ikigo yakoreraga. Aha biragaragaza ukuntu yitwaraga ubwo yabeshyaga umucamanza igihe yari arimo kumubaza kuri icyo kibazo. Ni uruhe ruhare waba warageze mu nyandiko z'impimbano zagaragaye mu kigo ukorera? Oya, nta ruhare nabigizemo. Aha murabona ko anyeganyije ikirenge, yikora ku bitsike by'amaso, aranaseka. None se ntabwo wigeze wemerera umuyobozi wawe ko akora mu madosiye yawe? Ntawe rwose. Ibyo birumvikana ko ntabyo nakora. Ahangaha akoresheje bwa buryo bwo koroshya ikibazo. Ntabwo wigeze umenya ko umuyobozi wanyu hari imodoka y'imiti yazanye mu buryo butemewe? Ntabyo namenye. Iyo ngira icyo mbimenyeho nari kubitangaza. Nta kintu na kimwe waba waravuganye n'umuyobozi wawe gifite aho gihure n'ibi bibazo? Nta kintu na kimwe twavuganye kirebana n'ibibazo pe. Nta na rimwe Mr. Grant yashatse gutsekamira abakozi mufatanyije? Reka rwose, iyo abigerageza nari guhera ko mbitangaza. None se Jamie, ni iki kimeza ko nta ruhare ufite muri ibi bintu? Nagiye ngira ishusho nziza mu kazi. Njyewe rwose nagiye mba umukozi mwiza ugerageza gukora ibyiza byose nshoboye. Mu kazi rero ndizerwa, ntibishoboka ko nakora ibintu nk'ibi. Aha aho kugira ngo asobanure impamvu z'uko ntaho ahuriye n'icyaha, ahise ajya mu kwitaka kugira ngo abuze ukora iperereza gutekereza ko yakora ibintu nk'ibi. Abantu bari kubeshya banakunda gukoresha imvugo bita distancing language. Ukaba wabaza umuntu uti ntago wigeze ubonana na Betty mu ijoro ryo kuwa gatanu hashize, ukumva aragusubije ati reka ntago navuganye n'uriya mukobwa, ukumva aramuvuga nk'umuntu atazi kandi basanzwe baziranye. Aha bishobora kudahita byumvikana neza, ariko byumvikane ko abashaka gusa n'uwitandukanya n'uwo barimo kuvuga, yerekana yuko ntaho bagihuriye ndetse n'inzira zabahuzaga zasibanganye. Ikindi nk'iyo umuntu arimo kukubeshya kuko biba bisa n'ibimugoye, ukamuyobya wenda ugahita umujyana ku yindi nkuru, ahita ava muri bya bindi yari arimo kuvuga kuko aba yumva umuruhuye. Ushobora kubaza umuntu uti uvuye hehe, akakubeshya ko avuye mu Bugesera. Hanyuma iyo ushaka kumenya ko abeshya wenda ukamubwira ngo wabonye ikibumbano kinini cy'ingagi bubatse ku muhanda i Gahanga, abantu bose bari mu modoka bagenda bitegereza. Iyo arimo kukubeshya ahita yemera ngo yakibonye. Abantu barimo kubeshya kandi akenshi bakunze gukoresha ibimenyetso by'amaboko bike, mu gihe abantu bari kuvugisha ukuri bo bagaragaza ibimenyetso byinshi by'amaboko. Guseka k'umuntu nabyo bigaragaramo ububeshyi ugendeye ku bigaragara ku maso. Umuntu urimo gukoresha inseko y'imbere ko aribyo bita fake smile, uhita ubona ko umunwa we wasetse cyane kurusha amaso, no mu nguni z'iminwa ye ukabona hajemo gukanyarara. Naho umuntu urimo guseka inseko y'ukuri aribyo bita real smile, uno mubiri wo hejuru no hasi ufasha umuntu guhumiriza ariho haje gukanyarara cyane. Nubwo mu nguni z'umunwa we naho haza gukanyarara, ariko usanga amaso ye yasetse cyane kurusha iminwa. Nko ku muntu wamenye ibi byose agashaka kugira ngo yisetse akagura umunwa we cyane, iyo ashatse gutazura inzugi z'amaso kugira ngo ubone ko yasetse by'ukuri, biramunanira ku buryo n'umwana ahita abibona ko arimo kwisetsa. Ibi bintu byikora nta ruhare na rumwe wabigizemo, mbega n'ubwonko bubigenza gutyo kurusha uko wakwifatira icyemezo ngo ugiye kubikora uko ubishaka. Umuntu uvugisha ukuri usanga avuga ari kumwe nawe, mwungikanye mu bitekerezo kugira ngo muze kugera ku kuri neza. Niba hari nk'ikintu yibagiwe ukabona arimo kugenda cyibuka mu buryo busanzwe atarya indimi. Abantu bavugisha ukuri kandi bo batanga ibisobanuro bigendeye ku murongo umwe, adategwa, ijwi rye wumva ritazamo imbogamizi, kandi n'ibimenyetso by'amaboko ye mu maso n'amaguru bigendana n'ibisobanuro by'amagambo arimo kuvuga.
Uzabaza umuntu urimo kubeshya ngo akubarire inkuru y'ukuntu ikibazo cyagenze, usanga arimo kugenda avuga ibintu wumva bidahura kubera ko aba arimo kubihimbiraho. Nubwo yaba yabifashe mu mutwe bigenda bicikagurika ukabona ko arimo kurwana nabyo. Iyo umusabye gusubira inyuma gato ushaka ko akwibutsa kimwe mu byo yavuze, uhita ubona ko kubyibuka birimo kumugora, hakaba n'igihe abyibagirwa. Ukabona yanatangiye kwahagira iyo ari umuntu ufite umutima woroshye. Arinyeganyeza cyane kuko aba arimo kurwana no kugira ngo amagambo ye aze guhura n'ibimenyetso umubiri urimo kwerekana. Ukabona aravuze ati yego, ariko ukabona umutwe we urimo guhakana. Ukabona arimo kuvuga inkuru yemeza neza ibyo arimo kuvuga, ariko ukabona intugu ze ntizirimo kumufasha gutsindagira ibyo arimo kuvuga. Uzabona nk'abantu benshi bakoze ibyaha by'ubwicanyi bamushyira imbere y'abacamanza agacishamo agaseka. Iyi nseko mu mvugo ya kinyamwuga mwiga imitekerereze ya muntu bayita duping the light. Ukaba warakoze amahano arenze ukwemera, ariko kugira ngo werekane ko nta hantu na hamwe uhuriye n'ibyo barimo kukubaza ahubwo uri umutagatifu, ugahita watsura umuri mu maso yawe ubikoresheje inseko kugira ngo urindagize abarimo kugukoraho iperereza. Abagore babiri, umwe arimo kubeshya n'undi arimo kuvugisha ukuri. Muraza kureba ugereranyije amahano umwe yakoze akica abana be, muhite mubona bya bindi bita duping the light, aho umuntu ashobora kuba yakoze amahano ariko bamubaza ukabona aracitswe arasetse. Murabona ko yari arimo gusobanura ukuntu yasanze abana be barashwe barimo kuvirirana, akabihutana kwa muganga, umwe arimo kuva amaraso menshi mu kanwa ngo akagerageza gufata umutwe ngo ugari kadakomeza kuva, ariko bikanga bikaba iby'ubusa. Akanavuga ko ibintu byamuteye intimba nyinshi. Ariko rero igitangaje ni ukuntu umwana we yaba yahuye n'ibibazo bingana kuriya, warangiza ugaseka nk'aho bishimishije. Noneho reka turebe umugore w'umunya-Irani wari mu rukiko agaragaza intimba yatewe n'umwana we wakorewe iyicarubozo. Urahita ubona ko nta marangamutima y'amahimbano cyangwa fake emotions yari afite. Yari arimo kugira ati, nanditse ibi bintu ku mwaka wa 9 w'intwari y'umwana. Waramugonze umutera ubwoba, watumye umutima uhagarara. Ndabizi neza ko yagerageje kukurwanya, ndabizi ko yanakurebye mu maso hamwe n'ay'amaso ye meza y'umweru, hanyuma birangura mwica. Sinari nabasha kumva, nta nubwo nzigera numva impamvu yatumye unyicira umwana. John Edward wabaye umukandida wiyamamarije ku mwanya wa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka wa 2008, byaje kumenyekana ko yabyaye umwana hanze aciye umugore w'inyuma. Yabanje kubihakana, nyuma hashize igihe gito bamukoreye ibizamini ngo barebe niba uturemangingo tubika amakuru y'imyororokere duhuje n'utw'umwana yabyaye hanze, birangira babonye ko umwana ari uwe, ahera ko nawe arabyemera. Dore ukuntu mbere y'ibizamini bataramubeshyuza yitwaye mu iperereza. Rwose binzi ko atari byo. Ikindi nishimiye ko mwakora ibizamini mukamenya se w'umwana. Nzi neza ko bitashoboka ko uyu mwana ari uwanjye. Sinzi ko uyu mwana byashoboka ko yaba ari uwanjye. Birumvikana ko no mu magambo yavangavangaga, ntabwo yahamyaga ngo wumve neza icyo arimo kuvuga. Abajijwe niba yiteguye gukora ikizamini bakareba niba umwana ari uwe, yaravuze ati, aha nta wundi muntu bireba uretse njye. Nk'umuntu witegura kuba perezida, kuba akekwaho amakosa nk'aya agayitse byagakwiye kuba bimusetsa gute? Ibindi babyita expression of contempt. Ubu buryo ububona neza iyo umuntu arimo kukuvugisha ariko akwanga cyane. Ushwanye n'uwo mwashakanye cyangwa undi muntu mukunda guhura cyane, noneho ukabona yakurakariye yazamuye inguni y'umunwa wo hejuru, bikajyanirana n'ukuntu agace gato ko mu gahanga ko hejuru y'ijisho nako kakanyaraye, aba agufite urwango rushobora no kuvamo kukugirira nabi. Uyu muntu ugaragaza uru rwango biba bisaba kumwitwararika cyane. Uku kugaragara gutya mu gahanga babyita asymmetrical expression. Si ngombwa cyane ko umuntu agaragaza iyi shusho ari uko mwatonganye gusa. Mu gihe cy'urwango rumeze gutya, umusabye serivisi akareba ku ruhande, akajya mu kindi cyerekezo, akagaruka ku cyo wari umusabye nk'ushatse kucyemera kongera akacyanga, wamusaba ngo muzahure musangire kamwe ukumva aravuze ati reka ntago nzaboneka. Wanamubaza undi munsi azabonekeraho nabwo ukabona arakurereye gato abishaka, ariko nyine ukabona agaragaje ya shusho imeze gutya, uzajya umugendera kure. Ibi bimenyetso nubwo biba bidufasha kureba umuntu urimo kubeshya, ariko tubona abantu babikoresha ahantu hose. Ntabwo gukora ku izuru, ku ijosi n'ahandi bisobanuye buri gihe ko umuntu arimo kubeshya. Ibi bihura no kubeshya mu gihe umuntu abikoze barimo kumusaba kuvugisha ukuri. Kugira ngo rero umenye umubeshyi, mwegere umubaze nk'urimo gukora iperereza utamutinye. Mubaze ibibazo bikomeye, winjire mu mimerere y'umuntu ufite amatsiko menshi. Ugerageze kandi nawe mubaze wihagazeho, atari ukuvuga ngo uramubaza gusa birangirira aho ngaho. Ibi bintu umenya neza ko ari ukuri iyo ubyigeragerejeho. Wagera mu gihe bigusabye kubeshya ukareba ukuntu witwaye, ukaza kubihuza n'ibi twavuze, ukareba ihuriro ryabyo, kuko mu ishami ry'iyigamitekerereze kugira ngo ubashe kumenya abandi neza, ahanini biba bisaba kugira ngo ubanze we witoze kwisobanukirwa. Kumenya abandi nibwo bitangira kukorohera.
ubushakashatsi bukomeje kwihuta cyane ku buryo mu gihe gito kiri imbere tuzaba dufite ibintu bidufasha kumenya umubeshyi bidasabye gushishoza no gusesengura cyane. Ariko ahangaho umuntu yakwibaza ati ninde wazifuza guhura nawe, yaba wa wundi watojwe ukuntu babasha kubona ukuri ndetse na wa wundi urwana no kugira ngo kudasohoka. Muri iki cyegeranyo mu ngero z'ababeshyi natanze zikomeye nagarutse ku bagore cyane kubera ko inyandiko nifashishije n'ubundi zanditswe nabo. Dukeneye ibitekerezo byanyu kugira ngo turusheho kunoza ikiganiro cy'ubumenyamuntu. Nyandikira kuri kayishungeta@gmail.com. Ndabashimira kuba mukurikira ibiganiro tunyuza kuri Mwarimu Show. Wakora subscribe niba utarayikora, ukanakanda kuri iyo nzogera uhita ubona nyuma yo gukanda kuri subscribe kugira ngo uzajye uza mu bambere mu kubona akamenyetso ariko notification kuri telefone yawe kakwereka ko hari inyigisho nshya twashyize kuri Mwarimu Show. Tunakeneye kandi inyunganizi mu bitekerezo, ukatwereka icyo twakosora cyangwa twakongera mu mikorere yacu kugira ngo turusheho kunoza uyu murimo twiyemeje wo gusangira ubumenyi. Ikindi niba wanyuzwe n'inyigisho ziri muri iki cyegeranyo, ntiwibagirwe kugisangiza abandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp, Twitter, Facebook n'izindi, ukanze aho hasi gato ubona handitse ngo share. Murakoze.